Mwongeye kwirirwa uyu munsi twagarutse tuvuga ku birari by'insigamigani nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku mugani witwa inka ya nkoronko igira inkomoko. Ni umugani rero abanyarwanda bakunda guca mu buzima bwabo bwa buri munsi, ukumva umuntu abwiye undi ati burya inka ya nkoronko igira inkomoko. Ni umugani rero, ni umugani nk'ibisanzwe tubasomera, ni igitabo cyiswe ibirari by'insigamigani, igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Niba uri mushya rero turagusaba gukanda kuri subscribe kandi ukaduha n'ibitekerezo waba unifuza n'umugani tukawugushakira. Tugiye kuganira kuri uyu mugani rero ugira uti inka ya nkoronko igira inkomoko. Uyu mugani rero witwa nyine inka ya nkoronko igira inkomoko, abanyarwanda bawuca iyo bashaka kuvuga ko nta kabura imvano. Umugani ubwawo wamamaye mu Rwanda ku ngoma ya Mutara Rwogera ukomotse kuri bene Gahindiro. Aho rero nahasaga mu mwaka w'1800. Gahindiro ngo yari afite abana benshi, ni nacyo cyatumye babita Bahindiro. Ariko abamenyekanye cyane mu Rwanda ni batatu. Uwa mbere ni Rwogera kuko yabaye umwami. Uwa kabiri ni Nkoronko kuko yari asangiye nyina na Rwogera. Uwa gatatu rero akitwa Nkusi. Nkusi rero nawe yamenyekanye cyane kuko nyina ari we Nyirakimana yari inkundwakazi ya Gahindiro. Yari inkundwakazi cyane rero kuko yari atuye i Buhoro bwa Rureracumu mu Nduga ya Musambira. Kandi Nkoronko na Nkusi Gahindiro ngo yari yarabahaye abagabira inka zibara, inka nyine z'ubugondo ngo zari amashyabiri, inyenyeri ndetse n'inkuge. Izo nka rero ngo Semugaza yari yarazinyaze, azinyaga i Bunyabungo aturutse Indorwa aho yari yaracikiye. Uwo Semugaza ni mwene Ndabarasa, niwe mu Rwanda bise ikitagarurwa, bakabivuga mu ndirimbo bagira bati ikitagarurwa ni Semugaza, kuko nyine yacitse abanyarwanda baramutangira arabanesha rero ngo aracika agera mu Ndorwa. Nuko kandi Gahindiro ngo yamubwiye kuguma mu Rwanda amaze guhorera abanyarwanda baguye kuri Rujyo i Bunyabungo. Semugaza rero ngo yaje kwangira Gahindiro, aranga arakomeza yisubirira mu Ndorwa. Nuko Gahindiro amaze gutanga hima Rwogera umuhungu we, aba ari we umuzungura ku ngoma. Abana rero na Nkusi kuruta mwene nyina ari we Nkoronko. Bibabaza umugabekazi ari we Nyiramavugo Nyiramongi, kuko nyine Nkusi yari umwana w'ishyari. Nyiramavugo Nyiramongi rero ashaka guca umuhungu we Rwogera kuri Nyirakimana ndetse n'umuhungu we Nkusi. Rwogera ariko aranga aramunanira. Nyiramavugo biramurakaza cyane, bituma aca Nkusi amucira imubumba, aho nyine ni mu Mutara. Nkusi rero amaze gucibwa, bene Gahindiro babura uko babigenza. Nibwo bahamagaye abantu bahatswe na Gahindiro, abatware be nyine babaga ibwami, barabateranya bababwira uko Nyiramavugo yaciye Nkusi. Bose rero babuze uko babigenza, batuma Nkoronko kuri nyina, baramutuma ngo ajye kuhakirwa murumuna wabo Nkusi. Yezeyo Nyiramavugo Nyiramongi aramwangira, aragaruka abimenyesha bene Gahindiro n'abatware. Mu gihe rero akibivuga, hatunguka umugabo witwaga Kabundi, akaba umukongori waragurizaga inkoko, ngo nyine yari inkubaganye cyane. Agitunguka asanga bumiwe bari mu kangaratete. Kabundi ababaza icyabiteye, bamubwira ko Nkusi yaciwe. Kabundi ati nimumbwire icyo mumpa hanyuma mubakirize. Bose baratangara bati ubukubaganye bwawe bw'abapfumu nibwo buzagukoraho. Uko rero nubwo bwose Kabundi yari nkubaganye, barabimubwira bati pfa kugenda twe twananiwe. Kabundi rero aragenda ajya mu nzu y'ingoma z'ingabe ahari Karinga ndetse n'izindi ngoma zavugirizwaga ibwami. Abwira abakaraza b'ingoma, arababwira ati nimujye mu rukanishirizo. Kabundi arongera ati nimuremerwe ingoma zijye ku mugendo. Ingabe ziraremerwa, Nyiramavugo yumva ingoma zirimo zirirangira ku mugendo. Igihe akibaza ikibaye, abona Kabundi aratungutse ati mwese nimusohoke dukurikire bene Gahindiro. Nyiramavugo yaciye akabacira hanze y'igihugu. Nyiramavugo abaza Kabundi ati ese bagiye? Kabundi ati bagiye aho wabaciriye, bajyanye na murumuna wabo Nkusi, dore ko utamwifuzaga. Nyiramavugo ubwoba buramutaha ati ese ntiwangarurira abo bana banjye? Ko abana bubo nabo bacyumva nabi. Ati ko nacyahaga Nkusi namuciye,
Kabundi yumvise ayo magambo y'umugabekazi aragaruka amenyesha bene Gahindiro ko yagize ubwoba. Nuko rero Kabundi abatekereza uko yababwiye ati none nimusubizeyo mumubwire ko nabahagaritse, ati kandi naza kubabaza aho mwajyaga mumubwire ko mwajyaga iyo indushyi zijya. Ibi rero Kabundi yabigiraga kugira ngo Nyiramavugo Nyiramongi umugabekazi aze kugira ubwoba kandi aze kubihuza na bene Gahindiro, hanyuma abagarure habayeho kumvikana. Nuko rero asubirayo abwira Nyiramavugo Nyiramongi amubwira yuko yabahagaritse, ati ngiye kubazana mwibonanire. Asubirayo arabazana, bagitunguka Nyiramavugo arababaza ati mwajyaga he? Rwogera aramusubiza ati twajyaga aho waduciriye, tugiye mu mahanga nawe usigare mu Rwanda rwawe. Nyiramavugo ati abana bubu muri abasazi, nacyahaga umwana wanjye namwe murishegerera mujya imbere. Nuko rero Nkusi agaruka akijijwe na Kabundi wari umupfumu. Nibwo bene Gahindiro babwiye Nkusi bati nugeraho Nyiramavugo Nyiramongi ari ujye wirahira Nkoronko. Biba bityo rero yageraho Nyiramavugo ari akirahira Nkoronko ati Nkoronko wampaye inka. Nuko rero Nyiramavugo bikamushimisha, ishyari yagiriraga Nkusi riracogora. Kuva ubwo rero bene Gahindiro babigira umugani w'inka ya Nkoronko igira inkomoko. Bavugaga iyo nka ya Nkoronko itarabayeho, nyine Nkusi yirahiraga igatuma akundwa na Nyiramongi, akabikundirwa kandi iyo nka itarabayeho, bikaba nyine akatuma amujijisha. Iyo nka rero igira inkomoko yaje kwaduka igera mu Rwanda hose, umuntu ugiriwe neza ariko ifite imvano y'igihishe bakagira bati inka ya Nkoronko igira inkomoko. N'uyu munsi rero turabikoresha ugasanga umuntu ari kubwira undi akamubwira ati inka ya Nkoronko igira inkomoko, ariko akenshi akabivuga ari uko yabivuze ari gushaka inzira z'uko yabaho, cyangwa se inzira zo kugira ngo havugwe neza. Naha rero ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze ku mugani witwa inka ya Nkoronko igira inkomoko. Ni umugani rero twasabwe na bamwe mu badukurikira. Nawe niba ukeneye umugani ushaka kumenya aho waturutse, utwandikire muri comment udusabe umugani tuzawugushakire, dore ko imigani ari myinshi nk'uko twayisigiwe n'abakurambere. Naha rero ducumbikiye umugani wacu. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha.